mu guhangana n'ubwiyongere bw'ubwandu bwa virusi itera sida ubu Rwanda rugeze ku bantu bari munsi y'umunani ku bihumbi icumi mu kugabanya ubwandu naho umuvuduko wo kwandura nawo ukaba ari munsi ya gatatu ku ijana bimwe mu byagaragajwe muri iyi mibare ni uko mu gihugu hose abantu bafata imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida ni ibihumbi 218,314 hafi kimwe cya kabiri cyabo babarizwa mu ntara y'iburasirazuba ni ukuvuga bangana na 49 n'ibice bitanu ku ijana indi mibare igaragara ni abantu bipimishije virusi itera sida bagasanga bayifite ku gipimo cya 14 ku ijana kugeza kuri 20 ku ijana nyuma y'umujyi wa Kigali hagaruka uturere twa Rwamagana Bugesera Kayonza na Gatsibo kimwe mu byagoye bamwe mu bagize ibyago byo gusanganwa iyi virusi itera sida ni ukwiyakira kugeza aho bamwe bashatse kugurisha imitungo yabo bumva ko nta gihe basigaranye ku isi abandi bagahitamo kwanduza bagenzi babo bumva ko ibyuma byo kwa muganga byababeshye Nyirabatembe France utuye mu kagari ka Kibayaga mu murenge wa Nyagatare we na bagenzi be bamaze igihe kinini bamenye ko banduye ubundi impamvu indangamirwa inshuro nyinshi umuntu aba yarabaye ikihebe hari ugukora kuvuga kubura uko agira hari n'ubukora kubwo gushoberwa rero iyo wabonye wabukoze ukandura rimwe na rimwe uhinduka ikihebe ukumva n'ubundi ejo n'ejo bundi uzapfa bikaba bituma bitewe n'ubugome cyangwa se no kutamenya n'ubundi nanjye sinjye wigize ntya reka nanjye njyane n'abandi ku rundi ruhande ariko ntibemeye guheranwa n'agahinda imwe mu ntwaro yabakomeje harimo kwibumbira mu ishyirahamwe baryita b'intwari kuri ubu iri shyirahamwe rikaba rigizwe n'abanyamuryango barenga 250 babana na virusi itera sida uku kwishyirahamwe kwatumye biyubaka batangira koruzanya amatungo magufi ku buryo benshi muri bo yababereye imbarutso y'iterambere uretse banashima leta y'u Rwanda idahwema kubaba hafi ntahezwa ndayobora mu midugudu abaturage nkabwa muze muri tubura bakishyura nkabishyurira ubona mu baturage rwose banyumvamo cyane ubu ngubu umuturage wese atwiyumvamo dusabana ibikoresho nta kibazo turahura tugahura mu matsinda y'abandi atari n'abandi duhuje ikibazo tugatura tukanaguzirizanya kugeza uyu munsi abantu tubana dusangira nta kibazo dufitanye na kimwe kuko n'ubundi ari abadusangira bafite ubwo bwandu ari abo dusangira batabufite ndimba numva nta kibazo mbona rwose twizihirwa tukanezerwa tugasangira bisanzwe nta kibazo amatsinda niba dufite umutamenwa tugomba kuhuriramo tugatanga nta mpungenge na zimwe zihari abo tafite ukabaguza mugenzi bakakuguriza umuganga mu myitwarire n'imitekerereze ya muntu akaba akorana n'ibigo bitandukanye hano mu Rwanda kari bwende Françoise we hari inama atanga mu gihe hari uwo babonye mu bwandu bw'agakoko gatera sida uburyo agomba kubyitwaramo aho kumva ko icyambere ari ukwiyahura cyangwa gukwirakwiza ubwandu muri bagenzi be bisaba ko abamukikije bamufasha muri urwo rugendo ko bamubwira ko ari ibintu bibaho ko bamubwira ko agikunzwe nubwo yahuye n'icyo kibazo ko bamwereka ko inyuma y'icyo kibazo ni indwara idakira ariko ifashwa ku buryo abantu babana nayo ubuzima burebure cyangwa se ndetse n'ubuzima bwabo bose bwari bukwiye kuzaba ikindi ni ukubabwira ko igihugu cyacu kigeze ku rwego rwiza aho imiti iboneka kandi ikaboneka nta kiguzi kandi ikaba ari imiti yizewe ifasha abantu gukomeza ubuzima zimwe mu ntego u Rwanda rwihaye harimo ko mu mwaka w'ibihumbi 2030 95% kw'ijana by'abafite virusi itera sida bazaba bazi uko bahagaze ashingiye ku bimaze gukorwa Dr Kuzu Basile umukozi ushinzwe ishami rishinzwe kurwanya no gukomera ubwandu bwa virusi itera sida arasaba abaturage kujya bihutira kwipimisha mu rwego rwo kumenya uko bahagaze mu mibare w'ubu dufite ku bushakashatsi bwarabaye akato dufite karagabanutse ku buryo bugaragara nyuma y'uko twigishije abanyarwanda tukabigisha uburyo virusi ya sida yandura tukabigisha uburyo ushobora kuyirinda tukabigisha uburyo bw'uko umuntu kubana n'umuntu ufite virusi ya sida nta kibazo ntacyo yagutwara cyangwa atakwanduza virusi ya sida mu gihe mutaba mwakoranye imibonano idakingiye so byagiye bigira impact ku buryo usanga byarahindutse kandi byaranagabanutse imibare yo kwa muganga yo mu mwaka w'ibihumbi 2022-2023 igaragaza ko mu bantu bagiye kwipimisha inda batwite bari munsi y'imyaka 20 y'amavuko uturere turindwi tugize ntara y'iburasirazuba nitwo tuza ku isonga mu kugira umubare munini ubwandu bushya kandi bwakomeje kuzamuka ku bugore bakora uburaya mu ntara y'iburasirazuba aho bugeze kuri 42% ugereranyije na 32% ku rwego rw'igihugu ni mu gihe nanone abagabo baryama n'abahuje ibitsina mu ntara y'iburasirazuba ubwandu buri ku kigero cy'14% mu gihe ku rwego rw'igihugu buri kuri 6.5% inzego z'ubuzima zirongera kwibutsa abaturage by'umwihariko urubyiruko kwitabira kwisuzumisha kugira ngo bamenye uko bahagaze ni mu gihe ubushakashatsi bwakozwe na RBC bwagaragaje ko urubyiruko rwinshi rutitabira kwipimisha ndetse ngo n'urwasanganywe virusi itera sida nirufate imiti neza uko bikwiye Alphonse Ngondamahoro Radio Ishingiro mu ntara y'Iburasirazuba.